murabyemera iyo yatsinzwe? Nibyo ndabyemera nyine, kuko hari abandi ikipe zabo zitsindwa, hari nabwo biba binagaragaraga njye mbibona nota ya mbere mbibona ngo bagiye gutsindwa. mubibona kuko ubona ukuntu bakina ukamenya uti abantu bari butsindwe. Ni ebyiri mufana, ni siteme ebyiri. match ya zombi ibereye rimwe, mwareba iyihe? nareba iyo match nyine, najya mpindura imwe nkayiha 50% n'indi 50%, ariko mbonye ikora neza cyane, ikina neza, ufite umukino nayiha more time, nayiha igihe kirenze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo Premier League yatangiraga ni shampiyona yo mu gihugu cy'Ubwongereza, ubwo yari itangiye imikino nk'ingahe ya mbere, ikipe mukunda ya Arsenal n'abandi banyarwanda bayikunda ndetse no hirya no hino yaratsinzwe. Abantu baravuga bibi cyane. yaratsinzwe. Namwe mugira icyo muvuga, muranacyandika kuri Twitter. Buryo rero Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mumaze kwandika abantu barasoma, twarabisomye. Reka mbabwire icyo abantu bavuze. Baravuze bati iyi kipe turariza umusaza nabi, ni nuko babita Your Excellency. Ati ikipe turariza umusaza nabi, kwikitabuze mu rutoki ari amakoma, yayiretse agashaka itsinda. Iyo nama murayikurikiza cyangwa murakomera hitamo ryanyu? Ari ibintu bibiri. Arsenal njya kuyihitamo kuba itimu nkunda nk'iki, hashize igihe kinini, bigomba kubirenza imyaka 30 cyangwa n'indi irenzeho. Icyo gihe yari itimu nyine kandi ifite amateka gaburi, ugiye kureba muri English Premier League, muri ya matimu yose ni imwe mu za mbere zabanje zirengeje imyaka 100, ariko banakinaga neza. Niki icyo gihe njya kuyifana, nkakunda abakinnyi bayirimo, nkakunda umukino wabo ukomeze. Niki hanyuma nyine biza muri ibi bihe by'ejo bundi, aho idaheruka muri Big Four. Niyo nibuka muri 2011 ni hambere Your Excellency, ndavuga na 2011 nabwo hari indi tweet nigeze gukora. Yego. Indi ni yejo bundi. Nayo mvuga nk'ibyo, narebaga itagenda neza, nabyo mbivuga, ndetse nza kuvuga ntakwiye kugira igihinduka. Ntabwo nzi niba igihinduka ari abakinnyi, ari umutoza, ariko hagomba kugira igihinduka, kubera ko narebaga ubona batangiye, ubundi bajyaga baba mbere nyine iteka mu ba mbere bane, in fact babanje kujya bakina bashaka kuba ba mbere, bigeze aho kuba ba kabiri ntacyo byabatwaye, bigeze aho bijya muri ba mbere bane nabo bigeze aho no mu ba mbere 10 bakaba babamo. Ureba ko bitagenda neza. So ntabwo rero iyo ukunda ikintu, ntabwo gusa kantu gato kaba bahera ko kuri jye. Umuntu wese afite uburenganzira bwo kuba yabishobora no kuvuga ati iyi ngibi nafanaga, nakurikiranaga, ndashaka iriya. Ibyo ni uburenganzira bw'umuntu kuba yabikora, ariko ntabwo ariko meze. Niba ndahendahenda, ndihangana, najya n'inama aho bibaye ngombwa bishoboka, ariko ntabwo napfa kureka ikintu nakundaga kubera impamvu gusa ndahindi kubera ko batsinzwe. Ni ikibazo, ariko ni ikibazo bakwiriye kugishakira umuti. Ntabwo rero wakumuhindura buri kintu gusa ko habaye akabazo ukagira utya, no, ahubwo ukemura ikibazo aho kugira ngo ushake uburyo ikibazo cyakemuka, aho kugira ngo uhunge ikibazo. Murabyemera iyo yatsinzwe? Nibyo
tubyemera nyine kuko hari abandi ikipe zabo zitsindwa hari nabwo biba binagaragaraga njye mbibona no mu minota ya mbere mbibona ngo bagiye gutsindwa mubibona kuko ubona ukuntu bakina ukamenya uti abantu bari butsindwe ariko murawurangiza uwo mukino mwamaze kubona ibimenyetso by'uko kenshi ndawurangiza njye ntabwo nabihunga nta kibazo bintwaye mwemera ikibazo uko kimeze ntabwo njya mpunga ibibazo njyewe nicyo kintunze ntabwo mpunga ibibazo mfite inshuti yanjye ikajya mu bibazo umuntu akomeza ari inshuti keretse niba ari ikibazo kijyanye no kwangiza ubucuti nari mfitanye nawe ariko ubundi ari inshuti akagira ibibazo bitarimo icyaha aguma ari inshuti namufasha ahubwo mbishoboye ntabwo nahunga umuntu inshuti cyangwa umuntu tuziranye kubera ko agize ibyago ntabwo ariko bimera n'abariya nabo ntabwo ari icyaha ni amakosa gusa ariko amakosa ntabwo ari icyaha icyaha hari amakosa bariya barakora amakosa ashobora no gukosorwa bagasubira aho bari bari niyo mpamvu nkiri kumwe n'iyo timu kandi ndababwira mbona umwanya wo kuvugana nabo njya mvugana nabo bakabyakira wabonye n'igihe umutoza wa Arsenal wa kera witwaga Arsene Wenger wabonye ko yaje hano azanye na perezida wa FIFA twarahuye twaranaganiriye tujya no mu ya kera njya no muri ibyo nanditse nabyo ndabimubwira mubwira n'icyo nabivugiye usanga turaganira niyo ngenda jyewe hanze nanyuze nka London hakaba umupira hari n'ubwo njyayo nkajya muri stade nkajya kureba uwo mupira